Mwaramutse nshuti banyarwanda, banyarwandakazi b'Intambara TV. Mbanje gushimira abampaye umwanya wo kugira ngo mbasangize urugendo rurerure nagize ruganisha kuri uyu munsi wo kwibohora. Navukiye jye nitwa muri Fijuma, navukiye mu karere ka Nyarugenge, amashuri abanza nyigira muri komine Kanzenze, ubu ariyo karere ka Bugesera kuri uyu munsi, ari naho naje kwimukira n'abavandimwe banjye n'ababyeyi banjye. Umwaka wa mbere w'ishuri nawutangiye mu 1974. Icyo gihe sinari nzi hariho ubwoko umuhutu, umutwa, umututsi, ariko icyo gihe sinakubwira ngo nari nzi ngo nduyu. Naje kubimenya aho ngereye mu ishuri, mbaho n'ubundi kuva mu mwaka wa mbere bahagurutsa abahutu, abatwa, abatutsi. Ibaze utekereze icyo kintu kukibaza umwana wiga mu mwaka wa mbere. Ku babyeyi mwibaze nk'umwana wawe waba wiga mu ishuri mu mwaka wa mbere uyu munsi akabazwa iki kibazo: uri iki? Ubwo byaduteraga amatsiko nyine, tukagera iwacu tukababaza tuti se mama ko batubwiye ngo nze mbabaze, cyangwa papa tubabaze icyo turi cyo. Ati se icyo muri cyo mu buhe buryo? Batubwiye ngo mudusobanurire niba ndi umuhutu cyangwa ndi umutwa cyangwa umututsi, kuko abandi bahagurukaga ngewe nyoberwa ibyo ndi byo. Bakambwira bati wowe uri umututsi. Nkumva ubwenge bw'umwana wiga mu mwaka wa mbere ntacyo byari bitwaye, nta nubwo inkurikizi zabyo twari tuzizi. Ariko uko ibihe byagiye bitambuka nyine, umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, mu wa gatanu nibwo umuntu yatangiraga kumenya nibura ati bya bintu ni ahangaha byerekeza biganisha. Kuko barabahagurutsaga, abahutu bagahaguruka, bamara kwicara bata abatutsi, abatutsi bahaguruka igitwenge, baba n'abahutu bagakubita igitwenge bagaseka. Ukumva hari n'utugambo two kujujura, burya cya runaka ni igitutsi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Bagera ku mutwe agahaguruka iteka, hari n'igihe bahagurutsaga ubwo bwoko bwo ugasanga nta n'ubonetse mu ishuri, cyangwa niyo yaboneka akaboneka ari umwe. Ibyo bintu nyine ntitumenye impamvu yabyo, ariko impamvu twaje kuyimenya, njye naje kuyimenya kuko mu buryo bwo gusoma nari ncakura, nakundaga gusoma cyane aho mbimenyeye, nakundaga ibinyamakuru, ngakunda gusoma ibitabo by'amateka cyane aho nkiguyeho, mbese nakundaga gusoma mu buzima bwanjye, kuko nakuze naniyumvisha ko ntabaye umusirikare nzaba umwarimu w'abayisilamu cyangwa nzaba umunyamakuru, ibyo bintu bitatu. Ubwo nyine naje kurebera kuri mukuru wanjye uwo twakurikiranaga na mushiki wacu w'imfura, bari abantu batigeze bagira undi mwanya babona, yaba guhera mu wa mbere yari uwa mbere cyangwa uwa kabiri. Banzirize kuri mushiki wanjye w'imfura, amaze kurangiza, yarangije reforme scolaire, icyitwa reforme scolaire cyaraje, arangiza mu wa munani, akora ikizamini cya leta, twicara tuzi ko yatsinze byanze bikunze, nta ntsinzi yabyo. Muri grande vacances. Bagakora urugendo. Mwaramutse inshuti. Kugira ngo twegure imiheto, ntabwo kwari ugukunda intambara. Intimba yari yabaye ndende, ishyanga riduhaza amatsiko, twiyemeza gufata imiheto intwaro.